Duherukana mu gice cya kabiri umugabo wipfutse isura azagana aho narindi. Iyi ni inzozi mbi igice cya gatatu. Nkaba ngusaba gukora subscribe niba utarayikora, like, share na comment. Wa mugabo wipfutse isura yakomeje kuza agana aho narindi. Natangiye gufata ibikoresho byo muri salo byose mbyegeka ku rugi. Nafashe intebe ya mbere nyishyira ku rugi, ako numvaga idahagije, nzana indi ya kabiri negekaho. Nabonaga nabyo bidahagije kuko numvaga ibyanjye birangiye. Nazanye ameza negeka ku rugi ndetse nshyiraho na rido zose. Wa mugabo yageze ku rugi atangira gufungura. Amaze gufungura asunitse yumva ntihakingutse. Yarambwiye ati ninkingure kuko n'ubundi byanjye byarangiye. Ako kanya natangiye kuvuza induru ngo wenda hari abaturanyi banyumva bakantabara, ariko nta butabazi nigeze mbona. Nongeye ijwi ndasakuza cyane ngo ahari wenda ntibari kumva. Ndongera ndasakuza cyane wenda ahari ngo banyumva, ariko nta butabazi nigeze mbona. Ako kanya numvise ibirenge by'uturuka inyuma yanjye. Naketse ko ibyanjye bindangiranye, nituye hasi uwo mwanya. Nabaye nk'uhereye sinongeye kumva ibyakurikiyeho. Amasaha yarakomeje aricuma ntazi yondi. Ubwo nakangukaga nasanze ari mu mwijima mwinshi. Njye nagize ngahari ndi kurota. Ubwo nakabakabaga nakoze ku muntu ntazi ndikanga. Nongeye gutera urusaku rwinshi. Numva ijwi rivuze ni irya papa wanjye mbwira ati tuza mwana wanjye. Naramubaje nta turi ni hehe. Yaransubije ati tuza byose ndaza kubigusobanurira. Papa wanjye yaramfashe aranyegereza ndyamisha mu gituza. Arambwira ati humura mwana wanjye. Nakomeje kumubaza nti ese papa turi ni hehe. Yarambwiye ati mwana wanjye aha turi ni mu mwobo. Naramubaje ati se twageze hano mu mwobo gute. Yarambwiye ati ugombaga ibirenge bituruka inyuma yawe, ni njyewe waruje kugutabara. Nakomeje mubaza ibibazo byinshi, mubaza ati ese mama wanjye ari he. Papa wanjye yararize nibwo bwa mbere nari mbonye arira. Yarambwiye ati mwana wanjye iturize. Yakomeje ansobanura ati ahangaha ubona turi muri uyu mwobo nakabaye ndimo ndi kumwe na mama wawe, ariko abantu baduteye batuguye igitumo. Bahise bamfata baramboha, mama we baramufata baramushimuta nk'uko wabibonye. Papa wanjye yakomeje ambwira ati birenze kuri ibi nawe uzabyimenyera mwana wanjye. Njye nakekaga ko ibyabaye ari ibigiye kurangirira aho. Natangiye kumva ko ari ikintu gikomeye cyane ahubwo kiri imbere, ndetse cyanatangiye kuva kera. Nabyibajijeho ariko ndicara ndatuza, ntangira gutekereza cyane. Uwo mwobo twari turimo wari ubwihisho papa yari yateguye umuntu yahungiramo igihe twaba dutewe. Ntabwo nari nzi ko wabaga muri iyo nzu. Papa wanjye yansabye ko nagumamo akabanza akajya kureba uko hanze byifashe, ubundi akagaruka akamfasha kuvamo. Papa wanjye yansizemo arazamuka ajya kureba hejuru uko bimeze. Yasanze babagabo bagiye. Yaragarutse nanjye nkuramo ndazamuka nza hejuru. Twageze hejuru twese twumva tudatekanye. Twakekaga ko hari uwo wasigaye watugirira nabi, ariko amasaha yaricumye aba menshi ntawe tubonye. Papa yansabye gusigara ku rugo ngo ajye kuneka amenye aho iyo modoka yarengeye. Imvura yari yaguye, agenda akurikira amapine ngo arebe aho yanyuze. Ubwo nanjye nasigaye mu rugo nibaza ibyabaye ndetse n'ibyenda kuba ndetse n'ibyabaye ahashize. Nta gisubizo nabonye kuko nta makuru nari mfite ahagije, ariko nagize amatsiko yo kumenya mbese niyo mpamvu yatumye duterwa. Nagumye mu rugo mfite ubwoba. Nafashe telefone yari yasigaye mu rugo ya mama, ntangira gutelefona papa ngo mubaze ko yatinze. Yarambwiye ati humura mwana wanjye ndaje. Ntibyatinze papa yaregutse aho mu rugo. Yaraje arambwira ati ndashaka ko tuganira mwana wanjye. Yarambwiye ati mbese ukeka ibi byose biri guterwa n'iki. Namusubije ko njye nta na kimwe namenya. Yarambwiye ati mwana wanjye ukwiye kumenya kampani ifunguye hafi y'iwacu. Papa wanjye yatangiye anganira ambwira ibya kampani yari ifunguye imiryango hafi y'iwacu. Iyo kampani yakoraga akazi ko gusimbuza ingingo z'abantu barwaye, bakabakuramo izo ngingo bakabasimbuza izindi. Namubajije aho bihuriye n'ibiri kubera iwacu. Yarambwiye ati mwana wanjye iturize, ibi ni ibintu birebire cyane.
Yakomeje ambwira ati ubwo iyo kampani yazaga gutangira aho ngaho abantu ntibongeye kugira amahoro, na mane se byaba bihuriye kandi yarije gukora ubuvuzi bwo kuba yafasha abarwaye. Yakomeje ambwira ati ubwo iyo kampani yageraga aho ngaho abantu bakomeje kugenda bapfa gake gake kugera n'ubwo babuze umwana wabo mukuru. Mama wanjye ntiyabyihanganiye, yatangiye gukora ubushakashatsi ngo amenye icyateye urupfu rw'uwo mwana. Yakomeje ashaka amakuru, aza kumenya amakuru ajyanye n'iyo kampani. Yamenye ko iyo kampani yica abantu yarangiza ikabakuramo ingingo ikazigurisha ku bantu b'abakire. Ubwo ayo makuru mama wanjye yamaraga kuyakusanya ari gushaka ibimenyetso ngo yashyire ahagaragara, iyo kampani yaje kumenya ibyo mama wanjye yari yagezeho. Batangiye kumuhiga ndetse n'umuryango wacu wose muri rusange. Ibyo akaba aribyo byateye igitero cyo mu munsi washize byatumye baza kudutera ndetse bagashimuta na mama wanjye. Sinzi niba yari akiriho cyangwa bari bamwishe. Ibyo byanteye uburakari bwinshi, numva ngomba gukora ikidasanzwe. Nasubiye ku ishuri nk'ibisanzwe ariko nageraga nkirwa ncecetse. Abana bageragezaga kunganira nahitaga mbimuka nkashaka ahandi njya kwiyicarira. Natekerezaga uburyo ki nabura umubyeyi wanjye ndetse nkabura n'umuvandimwe tuvukana, byose bitewe n'iyo kampani yiyitirira ibikorwa byiza. Nagambiriye kuzashaka amakuru n'ibimenyetso ngashyira iyo kampani hanze ndetse ababyihishe inyuma bose bagafungwa. Iyo navaga ku ishuri nsoje amasomo yanjye nageraga mu rugo nkatangira gutekereza uko nzabigenza kugira ngo nshyire iyi kampani ahagaragara. Gusa ntibyanyoroheye kuko ari ibintu byasabaga ubwitonzi kandi bikaba byanashyira n'ubuzima bwanjye mu kaga. Gusa natekerezaga ku rupfu rw'umuvandimwe wanjye ndetse nkibuka ko tutazi n'irengero rya mama wanjye. Ibyo byatumaga numva mfite umujinya mwinshi, nkumva ko iyi kampani ngomba kuyishyira ahagaragara. Sinitaga ku ngaruka zaza ku buzima bwanjye igihe baba bamenye. Papa wanjye ubwo yamenyaga umugambi nari mfite, yansabye kwitonda kuko nanjye bahita banyica mu gihe gito cyane. Umunsi umwe nagendaga mu nzira, naturaguye ikarita yanditseho kode zikingura inzugi zaho. Napanze kujyayo kugira ngo njye kureba imikorere yaho. Ntibyatinze naragiye ngerayo, nashyizemo kode ku rugi rwinjira hanze. Harakingutse ndinjira. Ubwo nageragamo imbere mbona nta muntu n'umwe ndi kubona, nibazaga niba nta muntu harinze. Aramu zaho zarasakuje cyane, urugi rwarikinze. Nasubiye ku rugi ngo nkingure nsubire inyuma ariko biranga. Numvishe ibirenge by'abiruka baza bagana aho narindi kugira ngo barebe ikibaye. Mbese utekereza harakurikiyeho iki? Ntuzacikwe n'inzozi mbi igice cya 4. Iyi ni inkuru Inzozi mbi igice cya 3 nyura kuri Mwizerwa Media TV. Ndagusaba gukora subscribe niba utarakora subscribe, ugakora like na share. Niba hari igitekerezo ushaka kuduha wandike muri comment. Mbese waba ufite amatsiko yo kumenya ibyakurikiyeho, ndagusaba kutazacika igice cya 4.